uyu munsi rero ibintu byarahindutse ku buryo imibonano mpuzabitsina cyangwa se kuryamana bimeze nko guhana ikiganza abantu baramukanya. Abandi batarashakana iyo bamaze gukundana hari ubwo bavuga ngo reka tugerageze twumve dusogongere hato ejo n'ejo bundi tutazasanga twarahisemo nabi. Urasogongera se n'urwagwa n'ubushera, urasogongera iki cyangwa urasogongeza? Abumva byarabarangiranye, Imana irashaka kubakiza bagarure mu murongo nyuma yo kumenya ibikwiriye. Waramutse neza cyangwa se wiriwe bitewe n'aho uherereye cyangwa amasaha uboneyemo iki kiganiro. Waba uri umunyedini cyangwa se utari umunyedini, uyu munsi ingingo tugiye kuvugaho ni ingingo ireba abantu bose. Rero ndagira ngo ntangire nsoma uyu murongo wo muri Bibiliya. Mu Bakorino ba mbere igice cya 6 umurongo wa 18, Pawulo aravuga ngo muzibukire gusambana. Ibindi byaha byose umuntu akora bikorerwa inyuma y'umubiri, ariko usambana aba akoze icyaha cyo mu mubiri we. Imibonano mpuzabitsina ni ikintu gikomeye kandi cyane. Kirakomeye ku buryo gihuza abantu mu buryo bw'amarangamutima, mu buryo bwa mubiri ndetse no mu buryo bw'umwuka. Uyu munsi rero ibintu byarahindutse ku buryo imibonano mpuzabitsina cyangwa se kuryamana bimeze nko guhana ikiganza abantu baramukanya. Abantu bajya mu birori, baba babyinnye kabiri, barebana, bakumva biciyemo bagahana ikiganza. Abandi mu mashusho tureba, yaba mu mafilme cyangwa se mu maposta atandukanye ku mbuga nkoranyambaga, ni ibintu bitangazwa, ni ibintu bigaragazwa, byabaye nk'ibintu bisanzwe. Ndetse hari n'imvugo zishishikariza abantu kumva ko ari ibintu bisanzwe. Benshi baravuga ngo niba wumva ubishaka bikore. Ni umubiri n'uwawe, amahitamo n'ayawe, bikore rwose. Abandi batarashakana iyo bamaze gukundana hari ubwo bavuga ngo reka tugerageze twumve dusogongere hato ejo n'ejo bundi tutazasanga twarahisemo nabi. Urasogongera se n'urwagwa n'ubushera, urasogongera iki cyangwa urasogongeza? Imibonano mpuzabitsina ntabwo yashyiriweho gusogongezwa, yashyiriweho kubera mu rushako. Hari abandi bavuga ngo ni iby'umubiri bana, niba umubiri ufite intege nke se wabigenza ute? Imibonano mpuzabitsina ntabwo ari igikorwa cy'umubiri gusa, nk'uko twabibonye ni igikorwa cy'afekta umuntu mu buryo bwose bugize umuntu. Ikindi navuga ku mibonano mpuzabitsina ni uko imibonano mpuzabitsina izana ibyishimo by'ako kanya, ariko ishobora kugusigira ibindi bintu bitari byiza. Harimo kwicuza, harimo ipfunwe, harimo kumva wabaye igikoresho aho kugira ngo ukundwe, ukumva wahindutse igikoresho cy'uwo muntu mwaryamanye, ndetse ishobora no kugusigira igikomere cyo mu bitekerezo cyangwa se twita gukomereka ku mutima. Kuryamana n'uwo mutashakanye rero ni icyaha kandi bikanakomeretsa. Iyo dusomye mu rwandiko rw'Abaheburayo igice cya 13, reka dusome umurongo waho wa 4. Kurongorana kubahwe na bose, kandi kuryamana kw'abarongoranye kwe kugira ikikwanduza, kuko abahehesi n'abasambanyi Imana izabaciraho iteka. Abahehesi n'abasambanyi Imana izabaciraho iteka. Urumva rero ni icyaha gifite ingaruka atari iyo mu buzima bwa none gusa, ahubwo no mu buzima bw'ejo hazaza. Uhisemo kubaho muri ubwo buzima bw'ubusambanyi n'ubuhehesi, uba urimo kwikururira umujinya w'Imana. None uwasambanye rimwe cyangwa kabiri cyangwa kenshi bivuze ko bimurangiranye. Iyi nkuru dusomye yo kuvuga ku rushako ni inkuru izana icyubahiro ku rushako, ndetse izana icyubahiro ku mibonano mpuzabitsina, kuko igaragaza aho ikwiye kubera, aho Imana yayigeneye. Ariko nanone ni n'inkuru igaragaza ko Imana ishaka kuturinda. Imana irashaka kuturinda abatarajya muri iyo mibonano mpuzabitsina hanze y'urushako, ndetse no gukiza ababigiyemo, ababikomerekeyemo, abumva byarabarangiranye. Imana irashaka kubakiza bagarure mu murongo nyuma yo kumenya ibikwiriye. Ushobora kuvuga uti rero njyewe narenze umurongo, si rimwe gusa, si kabiri, ni kenshi sinabara. Naragiye byarandangiranye, ubwo nyine urubanza rw'Imana nirwo ntegereje, umujinya wayo niwo ntegereje.
ndagira ngo nkubwire ngo ntarirarenga, nta kure wagiye Imana itagera, nta kure wagiye urukundo rwayo rutakugarura, nta kure wagiye ubuntu bwayo butagukiza. Yesu arashaka kukubabarira, Yesu arashaka kugukiza, kandi Yesu arashaka kuguha ubuzima bushya, ubuzima butaye busize inyuma iryo pfunwe, icyo kimwaro, uko gucirwaho ku rubanza. Mu Bakorino ba kabiri igice cya 5:17 umva uko havuga: umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. Iri ntago ari isezerano gusa, uku ni ukuri. Ntago ari inkuru y'ibyahise gusa, ni inkuru nzima, ni isezerano rizima kandi rifite ubuzima. Iyo uri muri Kristo byose bihinduka bishya. Niba utarakira Kristo, uyu mwanya ukubera umwanya wo kwakira Kristo. Kandi niba warakiriye Kristo ariko ukaba ufite inzitizi, icyuho, cyangwa se warabaswe n'icyaha cy'ubusambanyi, Kristo ashobora kugukiza. Wumva gufite ipfunwe, cyangwa se wakoresheje umubiri wawe ushaka gukundwa cyangwa se ushaka urukundo, uyu munsi reka ukubere umunsi wo guhindurwa. Kangusaba usengane nanjye iri sengesho. Vuga uti: Yesu, nakoze ibyanjye bibi ariko ntibyankijije, mbabarira, kiza umutima wanjye, nguhaye byose, ibyahise n'ibizaza, nyobora mu bizaza, fungurira ubuzima bushya, mpindura mushya, ndi uwawe, bumukiza n'umucunguzi w'ubuzima bwanjye, kuva uyu munsi n'iteka ryose. Amen, amen.